Rolo y'ingabo mu mateka ya y'u Rwanda, ingabo zagize uruhare rukomeye mu kurema igihugu, zagize uruhare rukomeye mu kucyagura ndetse no kukirinda. Ariko nagiye kure nanavuga noneho nagiye mu bya kera, dufite n'ingero zifatika aho ingabo izahoze ari za Rwanda Patriotic Army zirangajwe imbere na His Excellency ubu ngubu wari chairman wa RPA High Command, icyo gihe nazo zabohoye igihugu, zagize uruhare rukomeye mu kubohora igihugu cy'u Rwanda, kukibohora mu butegetsi bw'igitugu, guhagarika genocide yakorerwaga Abatutsi, ariko no kugira uruhare mu iterambere rifatika ry'igihugu mu nzego zose zitandukanye, zaba iz'ubukungu, imibereho, umutekano, imibanire, imikorere n'ibindi. Kubera ko icya mbere nagira ngo mbanze kwatabayeho introduction, nivugiye mu mazina, nitwa Kano Jiri Rutaremara, ni umuyobozi w'ikigo cya Rwanda Peace Academy. Ahangaha nkaba mpagarariye ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ingabo ndetse n'ubuyobozi bukuru bwa RDF. Nagira ngo nanjye ntangire nifuriza Abanyarwanda bose ndetse n'inshuti z'u Rwanda umunsi mwiza w'intwari, kandi mbonereho n'umwanya wo gushima Abanyarwanda cyangwa n'abanyamahanga bagize uruhare mu bikorwa by'ubutwari. Hari amagambo inagira ngo mpere ku kintu cy'intwari, kubera ko abantu batoya usanga uko babyumva atari ko wenda twe tubyumva, akaba ari byiza no kugira ngo dutange n'iyo background. Ubundi nk'uko abantu benshi usanga babitwara, iyo uvuze ubutwara abantu benshi bumva ingabo, ariko bifite ishingiro, nubwo atari byo ariko bifite ishingiro, kubera ko ijambo niho ryaturutse, intwari kuva mu mateka. Intwari bumvaga ari ikintu kigaragarira ku rugamba, icyo ni kimwe. Ndetse nagira ngo mbabwire yuko abiga military history hagiye haba za debate nyinshi zo kuvuga ngo ariko se intwari zizakomeza kugaragara mu gisirikare n'iyi tekinoloji yaje. Icyo bivuga ni iki? Nuko kera intwari zagaragaraga mu byo bita close combat, kurwana mwegeranye, abantu bakoresha inkota. Ibyo ni byo cyane cyane bumvaga intwari bari ku mafarasi, ababonye za filimu wenda mwagiye mubibona. So abantu hakaba hari abantu muri iki gihe bibaza bati se ko umuntu asigaye yicara muri Amerika akarwana intambara muri Iraq ubwo nawe azaba intwari? Ndagira ngo nerekane ibitekerezo uko byagiye bizamuka. Ndetse hari mu mateka aho wasanga n'abasirikare banga kurwanira mu myobo, mu ndake, cyangwa banga no kujya muri tanks bavuga bati ibyo nabyo nta butwari burimo, umuntu ni ukwigaragaza aho kugira ngo ajye kwihisha. Ikindi, mu mateka usanga ubutwari buri associated n'abagabo, nabyo kandi atari byo. Ndetse n'imbaraga abantu bafite, ibigango, niyo mpamvu mwabonaga nk'abana bato be bumva nka kungufu, ababonye filimu za kungufu za Rambo n'ibindi. Ariko wasangaga cyane cyane abantu batita kuri outcome cyangwa igikorwa, ugasanga nk'umuntu ufite nk'amafaranga ahira mu nzu, niba yinjiye muri iyo nzu gukuramo amafaranga ye, abantu baravuga bati kanaka ni intwari yinjiye mu nzu ishyakuramo amafaranga. Ariko ibyo bitandukanye n'umuntu winjira mu nzu ishya agakuramo nk'umwana urimo uhiramo, cyane cyane iyo atari nuwe. Nabyo koko again ibyo byaje ku broadening a definition y'intwari, bivuga yuko ubundi ubutwari ni igikorwa kireba rusange, kitakureba wowe ku giti cyawe, kuko ikikureba ku giti cyawe n'ubundi ukwiye kuba ugikora, nta n'ubwo ukwiye kuba usabwa kuba ugikora.
ndetse ugasanga n'abiyahura rimwe na rimwe barabyitiranya nabyo bakavuga bati kanaka yiyahuye nawe ni intwari kanaka yiteye icyuma ubwo yiyahuye nabyo bikagenda bikaba intwari cyangwa wakigerezaho nabyo bikagenda bikaba ubutwari kandi mu by'ukuri atari byo biranga intwari haje iki noneho kugira ngo definishwe ni intwari ari nayo ngira ngo aha ngaha dufite nuko haje kwiyongeramo ikintu kijyanye noneho ukuye igikorwa kiba cyakozwe n'akamaro gifite ariko uko gikorwa biza kuba ikintu gikomeye so byazanye iki byazanye noneho indangagaciro za z'umuco ni nayo mpamvu usanga wenda nk'ubu tukavuga ngo intwari imanzi cyangwa agomba kuba afite vision ubushishozi ni ukuvuga yuko hari izindi ndangagaciro integrity afite ubupfura afite ubwitange ariko nabwo ubwo bwita ari intangarugero and so forth so ibicyo bivugira nagira ngo twumve intwari koko abana b'iki gihe ashobora no kuba yibwira ko kuba intwari no gukora ibikorwa nk'ibi ariko ntabifatanye ngo arebe so ubutwari rero bwaragutse buba ubwo abantu bose buba ubwo abagabo buba ubw'abagore ubw' abantu urubyiruko ubw' abasaza ubw' abasirikare uba ubw' abasivili nuko ubutwari bwagiye bwaguka bari bavuze roru y'ingabo mu mateka y'u Rwanda ingabo zagize uruhare rukomeye mu kurema igihugu zagize uruhare rukomeye mu kucyagura ndetse no kukirinda ariko ntagiye kure nanavuga noneho ntagiye mu bya kera dufite n'ingero zifatika aho ingabo izahoze ari za Rwanda Patriotic Army zirangajwe imbere na His Excellency ubu ngubu wari chairman wa RPA High Command icyo gihe nazo zabohoye igihugu zagize uruhare rukomeye mu kubohora igihugu cy'u Rwanda kibohora mu butegetsi bw'igitugu guhagarika genocide yakorerwaga abatutsi ariko no kugira uruhare mu iterambere rifatika ry'igihugu mu nzego zose zitandukanye zaba z'ubukungu imibereho umutekano imibanire imikorere n'ibindi ibi nanone nagira ngo mvuge yuko byakozwe byakoranywe ubutwari buhanitse byagize akamaro ndetse bikaba byaratanze urugero rwiza cyangwa urugero ruhebuje ku cyane cyane ku bantu bakiri bato b'urubyiruko ikindi byakoranywe noneho n'ubushishozi buhanitse iyo hataza kuba mu bushishozi buhanitse nanone ushobora kuba ufite ubwitange ariko iyo nta bushishozi buhanitse nanone ntabwo ugera ku ntego yawe hanyuma ari nayo mpamvu niyo dushishikariza urubyiruko ku muco w'ubutwari ngira ngo ni nayo mpamvu bavuze umusirikare utazwi ku izina ni ukugira ngo abe intangarugero abe inspiration ku bantu bato yaba ari abariho ubu ngubu ariko n'abazaza kuzakora ibikorwa nk'ibyo uwo musirikare utazwi uhagarariye abandi yakoze cyangwa n'ibyo Lt Major General Fred Rwigema nawe yakoze icyo dusaba rero ni iki kimwe n'abandi ndumva kurangwa n'umuco w'ubutwari mu mikorere yose ariko tugashima n'abagize uruhare cyangwa bagira uruhare mu bikorwa by'ubutwari ariko niyo ushima nanone rimwe na rimwe ikintu kijyana n'ikiri opposite habamo no kugaya noneho n'abakora ibikorwa binyuranije n'ibyo ubutwari kubirwanya ndetse no kuba abantu babyamagana kimwe n'ibindi bikorwa byose bibi kubera ko iyi programu twajemo ari programu yo kubagezaho ibikorwa biteganyijwe muri iki cyumweru cy'ubutwari kimwe n'abandi nanjye nagira ngo cyane cyane mwebwe ubwo muri abanyamakuru
ko mwafasha mu gukangurira abanyarwanda kuzitabira ibikorwa bitandukanye bizaranga iki cyumweru ndetse bizasozwa n'umunsi nyirizina ari we itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri koko message zatangirwa muri ibyo biganiro cyangwa muri ibyo bikorwa izaba ari message ifite abanyarwanda bose akamaro sunagira ngo rero mwese mbashimire murakoze ndumva icyabajijwe ngira ngo byari ukugaragaza impungenge zishobora kuba zihari cyane cyane nk'uko wakibajije yavuze avuga abantu bakishaka gukomeza guhungabanya umutekano w'u Rwanda cyangwa gusubiza u Rwanda inyuma cyangwa kwangiza ibyagezweho ahangaha nagira ngo mbanze mvuge yuko umuco w'ubutwari uracyahari kandi ngira ngo ibi bigaragara mu bikorwa bifatika kandi bitandukanye ndibwira ko mwe nk'abanyamakuru nibura mukurikirana kureba abanyarwanda barimo bataha abafatwa bafatirwa mu Rwanda bafatirwa hanze y'u Rwanda nabyo ngira ngo murabikurikirana hari abicirwa hanze y'u Rwanda ibi byose ntabwo byikora ndetse no gusubiranamo kw'aba bantu bashaka iyi mitwe itandukanye ishaka guteza umutekano muke mu Rwanda nabyo mu by'ukuri ntabwo biba byikoze ndibwira yuko ibyo biva mu mikorere y'abanyarwanda barimo n'izo nzego z'umutekano so kubamara impungenge nanone ngira ngo birasaba kugaruka kuri za ndangagaciro remezo byo chancellor yahoze avuga izo ndangagaciro ziracyahari gukunda igihugu ibyo biracyahari n'izindi ndangagaciro abanyarwanda baracyazifite ingabo ziracyazifite solution ni iyihe ndibwira ko ni ugukomeza uwo muco w'ubutwari ariko hari n'ibindi kuko mwabajije ikibazo kireba ingabo zifite umwihariko zigomba kugira ibyo zikora wenda zitandukanye n'iz'abandi zigomba guhora ziri mu myitozo ziritozwa ingabo zigomba kugira ibikoresho ndibwira ko ibyo byose ingabo z'u Rwanda zifite ibikoresho byangombwa ariko nanone nagira ngo nongere ngarukiye kugira ngo mbamare impungenge mbabwire yuko mu gisirikare iyo abantu babara imbaraga z'ibihugu cyangwa imbaraga z'igisirikare akenshi abantu bareba ibintu bifatika bibarika bakakubwira bati abasirikare umubare wabo bakakubwira ibikoresho ibyo akenshi nta nubwo ari byo bikora kandi ntabwo ari byo byatumye u Rwanda rugera aho rugeze ubu ngubu so twebwe nk'ingabo z'u Rwanda ngira ngo icyatugejeje ahangaha kandi kizakomeza kutugeza kuduteza n'intambwe yindi y'imbere ntabwo ari ibyo bikoresho gusa ndetse nta nubwo ari training gusa nubwo ari ngombwa ariko ngira ngo icyangombwa ni za ndangagaciro bya bintu bidafatika ngira ngo ari nacyo gitandukanya RDF n'abandi bantu ubwo icyo mvuga ni iki ndavuga ibyo byo gukunda igihugu ndavuga indangagaciro nko kwitanga n'ibindi so ntabwo rero ingabo zizatezuka ku byo zakoraga ariko nagira ngo nanone mvuge yuko ufose hari n'ibindi bikorwa muri uru rwego hari inzego zibishinzwe za politike zikora diplomasi minisita yigeze kubivuga neza avuga ati kubaka igihugu ntabwo bikorwa n'abasirikare gusa ariko nagira ngo nongereho yuko niyo tuvuga intambara twebwe nk'abasirikare ntabwo intambara tuyumva mu rwego rwa gisirikare gusa kuko intambara ni ukuvuga ngo niba umusirikare arwana ararya kugira ngo azabone ibyo arya abone ibyo bikoresho iyo ugiye kubireba biba bije muri ikonome abanyarwanda bagomba gushyigikira ingabo zabo kugira ngo zigere ku nshingano zabo ari nayo mpamvu nawe navugaga bafatwa iyo usubiye inyuma ukajya kureba usanga amakuru aba yavuye mu banyarwanda batari n'abasirikare so ikibazo rero nk'abanyamakuru nagira ngo nanone izo mpungenge mureke kukirebera mu basirikare gusa ahubwo twe impungenge zishobora
twagira nk'abasirikare nuko abanyarwanda bata indangagaciro zabo zo gukunda igihugu ubumwe bw'abanyarwanda bugahungabana aho ni ikibazo cyaturuka so imbaraga rero zacu z'igisirikare zishingiye cyane cyane ku banyarwanda mu gihe rero abanyarwanda bagira ikibazo n'ingabo zagira ikibazo ari nayo mpamvu uyu muco tuvuga ubutwari intego nuko waba umuco mu banyarwanda bose ibyo biramutse bikozwe impungenge mufite ntabwo ntaho zaba zifite ishingiro ikindi ngira ngo ni no kuguma twigisha aba bantu babirimo tunabakangurira yuko bava mu murongo mubi bakaza bakajya mu murongo mwiza wo kubaka igihugu na bagenzi babo kandi ingero z'ababikoze zirahari kera wasangaga iyo bavugaga n'umuntu tuvuye uri Kongo umucengezi yaravuga ati ngiye mu Rwanda banyica ariko ngira ngo ingero zirahari zo kuvuga ngo icyo ibyo ntabwo ariko bimeze iyo umunyarwanda uvuze ati giye nari mu murongo mubi ndawuretse fasha umurongo mwiza araza agafatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu ndumva rero muri make ndumva muri make izo mpungenge mu byo mvuze numva nta mpungenge zihari so ariyo mpamvu mbisubiremo yuko imbaraga zaba iza gisirikare zaba ikizishingiye ku mbaraga z'abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda ubufatanye bw'abanyarwanda mu gihe ibyo bizaba bihari bose bafite wa muco wo gukunda igihugu yaba ingabo y'abanyarwanda nkumva nta wabameneramo so murakoze.